Ibyiza mwese mwese mu gukurikira gahunda za Bityan TV muri aya masaha hirimwe kubagezaho amakuru hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Perezida wa Sena y'u Rwanda yagiranye ibiganiro na Vice Perezida wa mbere wa Sena y'u Burundi ku mubano w'ibihugu byombi ndetse henuko wakomeza kwagurwa mu nyungu z'abaturage. Naho mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo umugabo yatemye abantu batatu barimo na nyirabukwe. Hanze y'u Rwanda mu gihugu cya Kenya myigaragambyo ikomeye yamagana uko leta ifashe abaturage bayo yabyutse iba kuri uyu wa gatatu. N'imyigaragambyo rero ikomeje kubera mu gihugu cya Kenya aho kugeza kuri ubu ngubu bitoroshye muri icyo gihugu. Naho Putin yemeye kujya kutazajya muri Afrika y'Epfo kugira ngo atazafungwa. Ikaze muri amakuru ku buryo burambuye na makuru ngiye kugezwa nange Lilian Iradukunda. Mbibutsa ko kandi hagiye no guca kuri Facebook na YouTube ni Bityan TV Rwanda. Makuru yacu reka tureke kuba Perezida wa Sena y'u Rwanda Dr. François Xavier Kalinda yagiranye ibiganiro na Vice Perezida wa mbere wa Sena y'u Burundi Denise Ndadaye baganira ku mubano w'ibihugu byombi ndetse nuko wakomeza kwagurwa mu nyungu z'abaturage. Intumwa za Sena ziri mu itsinda rya Jeri yerekeje kuri wa Perezida w'igihugu cy'u Burundi Angelique Ndayishimiye witabiriye inama mpuzamahanga yiga ku iterambere ry'uburinganire n'imibereho myiza y'abagore Women Deliver iri kubera mu mujyi wa Kigali. Uyu munsi nibwo Vice Perezida wa mbere wa Sena y'u Burundi Denise Ndadaye yashyiriwe na Perezida wa Sena y'u Rwanda Dr. Kalinda wari kumwe nabo bafatanya kuyobora biro Nyirasafari Esperance na Mukabaramba Arver. Nyuma y'ibiganiro byabereye mu muhezo Ndadaye yagiranye ikiganiro n'itangazamakuru avuga ko ibiganiro yagiranye na bagenzi be bo mu Rwanda byibanze cyane ku mubano w'ibihugu byombi ndetse n'uko wakwagurwa. Ati twaje hano nk'abavandimwe kugira ngo dushobore kungurana ibitekerezo twongere dukomeze imigenderanire hagati y'ibihugu byacu. Ati ni umwanya mwiza wo gukomeza umubano n'imigenderanire hagati y'u Rwanda n'u Burundi kuko mu Kinyarwanda bavuga ko ifuni ibagaraho ubushuti ari akarenge no gukomeza imigenderanire. Perezida wa Sena y'u Rwanda Dr. François Xavier Kalinda yavuze ko bishimiye kwakira bagenzi babo b'i Burundi kandi ibiganiro bagiranye bishimangira ko umubano w'ibihugu byombi wongeye kuba mwiza. Ati twaganiriye ku buryo inteko zombi zishobora kugenderanira zikagira ibyo zunguranaho ibitekerezo kubera ko dufite byinshi duhuriyeho imiryango myinshi yo muri aka karere ndetse n'ibibazo bihari bimwe tubihuriyeho. Ati twumva ko mu rwego rw'inteko ishinga amategeko dushobora gutanga umusanzu wacu mu gufasha abaturage ibihugu byombi. Twumvikanye ko twabitangira tukarushaho guha ingufu umubano wacu dusanganywe. Dr. Kalinda yavuze ko ubu abaturage b'ibihugu byombi bagenderana bityo bizoroshya imikoranire. Dr. Kalinda kandi yavuze ko baboneyeho gutumira bagenzi babo b'i Burundi mu mikino y'inteko ishinga amategeko muri Afrika y'Iburasirazuba. Ni imikino izaba mu Kuboza muri uyu mwaka igahuza abadepite n'abasenateri ikaba yitezweho kongera ikibatsi mu mubano uri hagati y'ibihugu byo mu karere. Makuru yacu reka tuyakomereze mu ntara y'Amajyaruguru aho abaturage bajya gusaba serivisi ku biro by'umurenge wa Shingiro mu karere ka Musanze bavuga ko baterwa ipfunwe no kubaho bwiherero bw'uyu murenge bwarashaje cyane bakibaza impamvu umurenge ufite ubwiherero nk'ubwo buteye isoni. Nti mu gihe ubuyobozi bw'umurenge wa Shingiro nabwo bwemeza ko iki kibazo cy'ubwiherero bwashaje gihari kuri uyu murenge kuko gusa ngo kikaba kiri mu nzira yo gukemurwa mu gihe cya vuba. Gasto Nirembere. Aba baturage baza gusaba serivisi ku biro by'umurenge wa Shingiro wa karere ka Musanze baravuga ko bagira ipfungo ndetse n'ikimwaro iyo bagiye mu bwiherero bw'uyu murenge kuko ngo iyo barebye imiterere yabwo ndetse n'uko bwashaje bikabije ngo bibatera kwibaza uburyo ubuyobozi bushishikariza abaturage kugira ubwiherero bwiza mu ngo zabo ariko bakibaza uburyo ubwiherero bw'umurenge buteye gutya bikabatera isoni. Kubona butugayishije kubera yuko natwe mu mago iwacu mbese wenda nubwo mba nje mba ndi umuturage wenda sinagira ubwiherero nk'ubu ariko wenda ubwo mba mfite buba bugaragara ku buryo nawe uba uri kuvuga uti uyu ni umuturage wenda nubwo wenda atasize amasima ngo akube ibiki ariko ubwiherero buragaragara. Noneho kubera buno buri mu bayobozi bwo rero ni feke
bwiherero buduteye ipfunwe kuko ntabwo bajya baradushishikariza kuba hantu heza n'umurenge wa Shingiro udafite ubwiherero bwiza njye ndi kubona buduteye ipfunwe tubukwiriye ariko tunaragije munone twagira dute twaje he kubura uko tugira nyine nimba uvuga ngo umuturage yubake ubwiherero bukwiye ubwo nyine bikwiye guhera ku murenge ntoya ntabwo burya icyiza kigutera ishema ariko ntabwo ikibi ntabwo wagenda uri fiyeri y'ikibi ubwiherero bw'umurenge ntabwo bwakagombye kuba kuriya kubera ko nanone urabona abaturage bari gushishikarizwa kugira ubwiherero bugezweho umurenge wo wakagombye gukora ibitandukanye nibyo turi kubona ngende umuturage ndi kubona ubwiherero budakwiriye kubera imiterere y'ubwiherero bwo ku biro by'umurenge wa Shingiro w'akarere ka Musanze abaturage baza kuhasaba serivisi barasaba ko bwavugururwa bukajyana n'igihe kugira ngo abagana uyu murenge bajye babona aho biherera hatunganye kandi hatekanye ni ugusaba ubuyobozi kugira ngo buvugurure bwubake ubwiherero bw'umurenge ubwo nabo n'abayobozi ni ukureba igikwiye bakabujyanisha n'iki bakora gahunda yo kuba ka tuwarete nzima nziza zigihe tugezemo njye ndi kubona bushaje ubwo rero ndi kubona yuko ahubwo bukwiye kuvugururwa oya ntubujanye n'ikino gihe nubwo kuvugurura ubuyobozi bw'umurenge wa Shingiro bwavuze ko iki kibazo cy'ubwiherero bwashaje cyane igihe ari koko kandi ko bwakigejeje ku buyobozi bw'akarere ka Musanze gusa ngo mu minsi mike kikazaba cyakemutse dore ko ngo hanateguwe n'ingengo y'imari yo kubaka ubwiherero bujyanye n'igihe nk'uko bisobanurwa na Hanyurwa Baketeho Neste umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Shingiro nibyo koko ikibazo cy'ubwiherero kirahari kandi natwe turakibona ndetse n'ubuyobozi budukuriye burakizi ngira ngo hakozwe ni na bije izagenda kuri ubu bwiherero rero icyo navuga ni uko ikibazo kizwi kandi kiri gukurikiranwa kandi tukaba dutanga igihe gitoya gishoboka ko ubwe ikibazo kijyanye n'ubwiherero kizaba cyakemutse nubwo ubuyobozi bw'uyu murenge wa Shingiro buvuga ko iki kibazo cy'ubwiherero kigiye gukemuka gusaba abaturage baza gusaba serivisi kuri uyu murenge baranavuga ko bakurikije igihe gishize ari kirekire ubu bwiherero bumeze gutya ngo hashobora kuba harabayeho n'uburangare bagasaba ko iki kibazo cyakemurwa vuba kubera ko ubwiherero ari igikorwa remezo cy'ingenzi kihutirwa kandi gikenewe ahantu nk'aha hahurira abantu benshi Gaston Nirembere BTN TV kije hanze y'u Rwanda abatavuga rumwe na guverinoma ya William Ruto mu gihugu cya Kenya batangaje ko guhera uyu munsi batangiye imyigaragambyo ikomeye yamagana uko leta ifashe abaturage bayo ku ruhande rundi kandi polisi ya Kenya yavuze ko ibyo bari gukore birufatwe nko guhungabanya umudendezo w'igihugu hagataho abantu bafite impungenge z'uko umurwa mukuru Nairobi n'indi mijyi minini iri buhinduke isibaniro ndetse hakameneka maraso menshi dore ko kugeza kuri iyi saha n'imyigaragambyo yatangiye kandi ubona ko irimo urugomo abatavuga rumwe na leta ya Kenya bagize ishyaka ryitwa Azimio la Umoja riyobowe na Raila Odinga polisi ya Kenya yaburiye abatavuga rumwe na guverinoma ko nibatitonda bari buhure n'ikibazo cy'uko bari guhungabanya umudendezo n'ubusugire bw'igihugu komiseri mukuru wa polisi ya Kenya IGP Japhet Koome yasabye abaturage ari kwigaragambya kuza kubikora mu buryo butari bushyire mu kago ubuzima bw'abaturage muri rusange gusa nubwo yasabye ibingibi kigaragara mu mashusho ntago byoroshye mu gihugu cya Kenya muri iyi myigaragambyo dore ko benshi bari guterana amabuye ndetse bagacana n'umuriro yababwiye imyigaragambyo nk'iyi ngiyi ko itemewe n'itegeko nshinga rya Kenya mu ngingo yaryo ya 37 naho perezida w'igihugu cy'u Burusiya Vladimir Putin yemeye ko atazigera ajya mu gihugu cya Afrika y'Epfo kugira ngo atazafungwa perezida w'u Burusiya Vladimir Putin yemeye gutakamba ku butegetsi bwa Afrika ko
kutitabira inama y'ibihugu bigize umuryango wa BRICS izabera i Pretoria muri Kanama uyu mwaka. Ubutegetsi bwa Afrika y'Epfo maze igihe bwinginga Putin bumusobanurira uburyo nagera i Pretoria hazatabwa muri yombi n'urukiko mpuzamahanga mpanabya ICC twamushyiriyeho impapuro zimushinja ibyaha by'intambara muri Ukraine. Ibishyaka rya Democratic Alliance rivuga ritavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Afrika y'Epfo ryasabye ko iki gihugu cyazubahiriza amasezerano cyasinye nk'ikinyamuryango cya ICC kigatanga umusanzu mwitabwa muri yombi rya Putin. Putin yari yaravuze ko nta cyamubuza kwitabira iyi nama bikomeza gushyira ku gitutu ubutegetsi bwa Afrika y'Epfo bwibazaga niba buzashyira mu bikorwa iby'ibihugu bigize ICC byemeranyijeho cyangwa se niba buzabitandukira bwa sigasira umubano n'igihugu cy'Urusiya. Ku itariki ya 19 uyu mwaka ibiro bya Perezida wa Afrika y'Epfo byatangaje ko nyuma y'ubwumvikane bw'impande zombi Putin yemeye kutazitabira iyi nama kuri uyu munsi nibwo babitangaje, akaba ngo azahagararirwa na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga witwa Sergei Lavrov. Iri tangazo ryagize riti iyi nama izitabirwa n'umuyobozi wa Brazil, Ubuhinde, Ubushinwa na Afrika y'Epfo ku bwumvikane bw'impande zombi. Perezida Putin w'Urusiya ntabwo azitabira, ariko Uburusiya buzahagararirwa na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Sergei Lavrov. BRICS igizwe n'ibihugu bitanu hari byo Brazil, Uburusiya, Ubuhinde, Ubushinwa ndetse na Afrika y'Epfo. Aya makuru reka tuyakomereze kubyaranze itariki mu mateka. Umunsi ni ku itariki ya 19 Nyakanga umwaka 2023. Uyu ni umunsi wa 201 mu minsi igize uyu mwaka. Asigaye iminsi 164 kugira ngo uyu mwaka tugere ku musozo. Mu byaranze itariki mu mateka mu mwaka w'1553 ku itariki ya 19 Nyakanga nibwo Red Jane Grey wahimbwe akabyiniriro ka The Nine Days Queen simbuwe n'umwamikazi Mary wa mbere w'Ubwongereza nyuma y'iminsi 9 gusa yaramaze ari umwamikazi. Mwaka w'1912 ibuye riturutse ku wundi mubumbe kuri iyi tariki ni ibuye ryiswe meteorite rifite uburemere bungana n'ibiro 190, ni ukuvuga kilogramu 190. Iri buye rero kuri iyi tariki ya 19 Nyakanga ryaguye mu mujyi wa Holbrook muri Arizona ryangiza ibitari bike. Mwaka w'1919 ku itariki ya 19 Nyakanga harangijwe intambara ya mbere y'isi yose. Uyu munsi wakurikiye izizwa ry'umunsi wiswe w'amahoro. Abari abarwanyi muri iyi ntambara bahuriye hamwe mu myigaragambyo batwika Luton Town Hall yo mu gihugu cy'Ubwongereza. Mwaka w'1947 kuri iyi tariki Yu Won Young umunyapolitiki ukomoka muri Korea nibwo yishwe. Mu mwaka w'1976 kuri iyi tariki habaye kuba muri Nepal hashinzwe parike y'igihugu yiswe Sagarmatha. Makuru yacu reka tuyasurize mu ntara y'Amajyepfo ho mu karere ka Ruhango mu murenge wa Byimana. Umugabo witwa Hagenimana Vincent imyaka 30 yatemye abantu bagera kuri 3 barimo na nyirabukwe. Mahoro Samson. Igihe umaze gutema abantu, umaze gutema abantu, umuntu amuhaye imirimo yanjye yose, umutungo wanjye yose, ibice byanjye byose, arangije no kwibanuka. Aya mukoroka amupfa agira ati kandi amukunda cyane, nubwo napfuye nzamubwire ko mukunda, nashaka kumwica tukajyana. Ntabwo ari ubu ndi muzima, ariko nubwo ngiye gupfa ndapfuye. Nubwo musize azabeho azi neza ko yamwimukiye, azi neza ko yabibukiye umutima wanjye namukunda. Iri ni ijwi ry'umugabo uri mu kigero cy'imyaka 30 karere ka Ruhango ahagana 3:45 za ninjoro. Uyu mugabo yagiye mu murenge wa Byimana mu kagari ka Musenyi maze atema abantu bagera kuri 3 barimo umugore we, nyirabukwe ndetse na muramu we, abatemesha umuhoro ku buryo bukabije cyane. Abaturage ngo bumvise akaruru maze bagerageza gutabara, ariko bakihagera uyu mugabo witwa Vincent ngo baje kumubura. Nyamara ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane
cyane ku rugaro rwa WhatsApp ngo haje kumvikana ijwi ivugiye ku giti cye yuko ngo amaze gutema abantu ndetse ngo batemeye ku musozi wa Shyaruheshyi. Inzego zitandukanye n'ubuzi bw'akarere ka Ruhango gihutiye gushakisha uyu mugabo ahagana saa tatu za mu gitondo, nibwo yaje kugaragara kuri uyu musozi wa Shyaruheshyi ari ku munara aho bikekwa ko ngo yaba yiyahuye ntandaro yo kugira ngo uyu mugabo witwa Vicente uri mu kigero cy'imyaka 30 ajye gutema umugore we na nyirabukwe ndetse na muramu we. Ngo byaturutse ku makimbirane yari amaze igihe kirekire yarafitanye n'umugore we, dore ko n'umugore ngo yari amaze igihe kinini yarahukanye. Ibyatumye umugabo atera urugo rwo kwa sebukwe maze agatema umugore we nyirabukwe ndetse na muramu we. Ibabaje y'umusore watemaguye imiryango ye ni ibintu by'amakimbirane ngo yarari hagati yabo mu miryango nicyo ngo yabahuye. Cyaje kurangira uwo muntu wakoze ayo mabara nyine yiyahuriye muri uriya munara wa hariya haruguru mwabonye. Ariko ngo azamutse hejuru mu munara arangije ngo anywa amasimukombe yari afite yizirika imipira mu maso no mu mutwe. Atemaguye abantu batatu arimo nyirabukwe n'umugore we na muramu we. Ngo bakomeze cyane. Yatembye ku gikanu ku maboko yaje cyane. Umugore ngo yari yarahukanye bari bafite amakimbirane mu rugo rwabo. Ibi byatumye umunyamakuru BTN TV ajya kuri uyu musozi wa Shyaruheshyi, maze akihagera abona bimwe mu bimenyetso bigaragaza ko uyu mugabo ashobora kuba yiyahuriye kuri uyu munara, dore ko bubikekwa ko ngo yaba yuriye uyu munara hejuru maze akipfuka ibitambaro mu maso maze akaza kwiyahura agahita hasiga ubuzima, nk'uko bamwe mu baturage baturanye n'uyu musozi babibwiye BTN TV. Haragenda bamushaka bahamagara abayobozi barabwira ngo bashakishe baca impande barebe ko babona umuntu ugiye gutashya mu ishyamba mu gitondo zindutse asanga intambwe igaramye hariya hariya ku munara wari MTN sinzi yuriye yarangije yikubita hasi yari yabitangaje mu byo byose yari afite na tachi na telefone ya tachi se yabivuze mu minsi azakora akantu k'abantu batatu ntako yakoze nyine kukwica nyirabukwe n'umugore we na muramu we. Ubwo rero ese afite ese asubira na hatu yagiye kwa twika uko twika hari sinzi. Yagiye ajye wabo nyine yumva ko ngo yagiye umuntu wabuze ejo. Ajye kwa urucyarisha. Batega umutaro rongera arataza yitwaje umuntu ajye gutemagura abo bantu. Umuyobozi wa karere ka Ruhango Habarurema Valence ku murongo wa telefone agana na BTN TV avuga ko abakomerekejwe cyane n'uyu mugabo bahise bihutira kubageza ku bitaro bikuru bya Kabgayi, kuri ubu ngo akomeje kugenda bitabwaho n'abaganga. Aho yakomerekereje abantu nyuma abantu bihutirwa kujyanwa kwa muganga ndetse nanakubwira ko ubungubu barimo boroherwa. Yego. Uko ari batatu barimo baroroherwa, umugore we nyirabukwe na murumuna w'umugore we barimo baroroherwa, hanyuma we abantu bamukurikiranye bamushakisha basanga yamaze kwiyahura. Ubu nuko nguko yabitekereje, ariko icyo twishimira ni uko icya mbere abo yari ashatse kubuza ubuzima bo baracyariho. Nyuma nawe turamugaya ko yafashe icyo cyemezo kitari cyiza, cyaba icya mbere cyaba n'icya kabiri cyo kwiyahura kwe. Uyu mugabo ukekwaho gutema umugore we agatema nyirabukwe ndetse na muramu we, abaturage ndetse n'inzego z'ubuyobozi bavuga ko nk'intandaro yo kugira ngo akore ibi yaba byaraturutse ku makimbirane uyu mugabo yari asanzwe afitanye n'umugore we, dore ko uyu mugore yari amaze igihe kinini yarahukanye. Iyi BTN TV Ngendi Mahoro Samsoni, aha ndi hejuru cyane ndi ku musozi wa Shyaruheshyi, ndi hafi umunara yaho umugabo ukekwaho kurira uyu munara maze akikubita hasi akiyahura bikarangira hasize ubuzima. Ndi mu murenge wa Byimana mu karere ka Ruhango, ndi mu ntara y'Amajyepfo. Aha dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Andi makuru ni ku isaha ya saa tatu z'umugoroba. Mwari kumwe nanjye Liliane Iradukunda, mukomeze mugire ibihe byiza, murongerwa na gahunda BTN TV ikomeje kubategurira.